Ndabasuhuje aho muherereye hose, mbasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi mbifuriza umunsi mwiza aho muri hose mukurikiranye muri uyu mwanya. Ndagira ngo nkangurire abatarashoboye kureba ikiganiro twagiranye ubushize, ikibazo ku kibazo kivuga ngo ese gukorera Imana ni iki? Niba utaragikurikiranye ndagushishikariza kugenda ukareba kuri YouTube, ikiriho cyamaze kugeraho, kugira ngo bize kugufasha kumva neza no gusobanukirwa cyane ibyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi. Ibyo twabonye rero ubushize, twabonye icyo gukorera Imana icyo ari cyo. Tuvuga ku kijyanye n'imirimo, ndetse nari navuze ko uyu munsi turi buvuge ku gakiza. Ese agakiza ni iki? Gukizwa ni iki? Dukizwa iki? Kugira ngo tubyumve neza, turi bwifashishe ibyanditswe. Turajya mu gitabo cy'Abefeso, igice cyaho cya 2. Kubera ko kenshi iyo tuvuze ngo umuntu arakijijwe, nk'uko nabivuze ubushize, hari ubwo tureba imirimo umuntu akora, tukavuga ngo ubwo yakora atya, ubwo agenda atya, ubwo abayeho atya, arakijijwe, yizeye Kristo, n'umwana w'Imana. Tukabishingira cyane ku bikorwa n'uburyo umuntu ameze. Ariko ari ibyo ngibyo, twavuga ko hari abantu batazi Kristo, batizera Kristo, kandi bakora imirimo myiza, bafasha abakene, bita ku bapfakazi, bakora icyo wakwita cyiza cyose gituma umuntu yitwa ngo ni umuntu mwiza. Ariko ibyo ngibyo ntibibahesha kuba bakijijwe, kandi ntibibahesha kuba abana b'Imana. Umva rero, Abefeso igice cya 2 guhera ku murongo wa 1, Pawulo niyo magambo avuga, abwira abari muri iri torero: namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari we mwuka ukorera mu batumvira. Kandi natwe twese twahoze muri bo, dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira. Kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Ndagira ngo wumve iri jambo kandi cyane, na cyane cyane uyu murongo dusorejeho uvuga ngo kandi ku bwa kamere yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Ku bwa kamere, Pawulo avuga ku bijyanye n'abantu babayeho mu buzima batumvira Imana, bagendera mu nzira z'umwijima, bakora amabi yose. Ariko yarangiza akavuga ngo si ibyo gusa, twari abo kugirirwa umujinya. Iyo niyo kamere yacu, kubw'umwimerere wacu twari dukwiye kugirirwa umujinya n'Imana. Iyo rero tuvuze ngo gukizwa, ese umuntu akizwa iki? Umuntu akizwa umujinya w'Imana. Dukizwa umujinya w'Imana kuko umuntu mu bumuntu bwe habayemo kwandura, kubera ko umwanzi Satani yabonye umwanya, araza abiba ikibi. Umuntu aracyakira, gituma bwabo umuntu buhura n'ububi, bituma ubwiza bw'Imana yari yarashyize mu muntu bwangirika. Rero icyo nicyo Yesu yaje gukora, kugira ngo adukize umujinya w'Imana, kuko ububi buzanira abantu umujinya w'Imana, buzanira abantu kurimbuka. Iyo rero tuvuze ngo umuntu yarakijijwe, ntabwo ari uvuga ngo yakijijwe gusa ibi ngibi yakoraga, biriya yakoraga. Yego nibyo koko, iyo umuntu yakiriye Kristo mu buzima bwe, hari impinduka zigaragarira no mu bikorwa. Ariko ibikorwa si byo bikiza umuntu. Ntago intambwe ya mbere ari uguhindura ibyo wakoraga, ahubwo intambwe ya mbere ni ukwizera Kristo Yesu. Rero nk'uko nababwiye, niba utarabonye ikiganiro cy'ubushize ugenda ukirebe, kuko twabonye ko iyo wizeye Kristo uba uhindutse umukozi w'Imana. Ntabwo ari ibyo ukora iyo wamaze kumwizera bikugira umukozi w'Imana. Oya, umurimo n'umwe, nk'uko Yesu yabivuze, ni ukwizera uwo yatumye. Aya magambo rero ndagira ngo tuyumve kandi cyane. Ku bwa kamere yacu twari dukwiriye umujinya w'Imana. Si ibibi twakoze, si ukuba abasinzi, si ukuba twarasambanye, si ukuba twaribye, oya, kamere ya muntu yari ikwiriye umujinya w'Imana. Umuntu yari akwiye kurimbuka. Nimvuga umuntu, ndavuga wowe nanjye.
rero Kristo yaje kugira ngo dukizwe uwo mujinya, uko kurimbuka. Niyo mpamvu Yesu ubwe yarivugiye aravuga ngo Imana yakunze abari mu isi cyane itanga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese, ntabwo yavuze ngo kugira ngo ureka iki, waretse kiriya, udakora iki, ufasha abakene, oya, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo. Rero aya magambo mvuze hari ushobora kwibaza iti none imirimo myiza se yo nta mumaro ifite, dukwiye kuyireka? Ese uwakiriye Kristo imirimo ntago ari ingirakamaro? Imirimo ni ingirakamaro kuko iyo wakiriye Kristo biragatsindwa ko uguma uko wari uri, biragatsindwa ko uguma mu buzima bw'icyaha, biragatsindwa ko uzana igitutsi ku izina wizeye ubayeho ubuzima butahindutse, biragatsindwa. Ntibikabe kandi Imana ibigutsindishiriza. Niba hari icyakunaniraniyeho, niba hari ingeso cyangwa se icyaha cyamungaga ubuzima bwawe, ugerageza kukireka ariko bikanga, ndasaba ngo Umwuka Wera agushoboze, aguhe imbaraga zo gutsinda icyo ngicyo, kuko mu kwizera Yesu Kristo harimo imbaraga. Umva rero umurongo wa 8 amagambo Pawulo avuga, turi busome umurongo wa 8 n'uwa 10. Haravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Hano harimo ibintu bibiri. Agakiza kaje mu mpano y'ubuntu bw'Imana. Icyo dusabwa ni ukwizera Yesu Kristo, ubundi tukakira iyo mpano. Iyo mpano rero Pawulo arabivuga neza ngo ntago yazanywe n'imirimo, si ibyo twakoze kugira ngo duhembwe. Agakiza ntago ari igihembo Imana iha umuntu wagize icyo akora, ahubwo ni impano Imana iha umuntu wahisemo kwizera Yesu Kristo. None imirimo myiza yo ibipfuye, ibi nta mumaro? Hoya, imirimo myiza ni ngombwa kubera ko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza. Impamvu Imana yakuremeye imirimo. Abavuga ko imirimo myiza nta kimaze ni iby'ubupfapfa rwose. Icyo Imana yaremeye umuntu ni ugukora imirimo myiza ariko muri Kristo Yesu. Byumve neza, turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Iyo yateguye kuva kera isi itarabaho, yayiteguye ko tuzayikora ariko muri Kristo Yesu. Umuntu ukora imirimo myiza atari muri Kristo Yesu, iyo mirimo myiza ni impfabusa. Reka mbisubiremo. Umuntu ufasha abakene, agafasha imfubyi, akabwiriza neza, agakiza abarwayi, ariko ibyo byose atabikorera muri Kristo Yesu, arabikorera ubusa. Yesu yaravuze ngo benshi bazaza bavuga ngo mwami mwami, twaragukoreye, twirukanye abadayimoni, twavuze ubutumwa, twakijije abarwayi, twakoze ibitangaza mu izina ryawe, kandi ni koko byarabaye. Ngo ariko Yesu azababwira ngo nimumve imbere mwankozi z'ibibi, kuko ntigeze mbamenya. Bakoze mu izina rya Yesu ariko ntibari muri Kristo. Bakoze imirimo myiza ariko ntiyari muri Kristo. Birashoboka ko wakora imirimo myiza ariko utari muri Kristo. Birashoboka ko wakora imirimo myiza uri hanze. Niba unabishidikanya, reba abatizera bakora imirimo myiza, kuko iyo tuza kuba dukizwa n'imirimo, hari benshi batizera uyu munsi bakora byinshi kuruta ibyo ukora. Imirimo myiza rero niyo muri Kristo Yesu, niyo y'agaciro. Iyo ngiyo niyo twaremewe gukora. Icy'ingenzi, intambwe ya mbere ni ukuba muri Kristo Yesu. Agakiza rero ubwo turagasobanuye iyo tuvuze n'imirimo. Ushatse kumenya byinshi wasoma na Yakobo igice cyaho cya 2. Yakobo avuga ko kwizera n'imirimo, akavuga ko kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Bwe tuvuze ngo turizera Kristo nta mirimo, biba bivuze ngo duhabanyije n'umugambi w'Imana, kuko turaba yaremye gukora imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ndasozanye iki ngiki, gukora imirimo myiza ni ingenzi kandi ni ngombwa. Ni naryo tegeko rya mbere Imana yahaye umuntu gukora, kuko Imana imaze kurema Adamu yaramubwiye ngo ngiyi ingobyi yikorere, uyirinde kandi uyiteho. Kuko n'akazi ni gukora imirimo myiza. Rero imirimo myiza ni ingenzi kandi ni ngombwa. Agakiza tugahabwa
no kwizera Yesu Kristo. Ni ubuntu bw'Imana buzana iyo mpano. Iyo twizeye Kristo rero tukakira iyo mpano. Imirimo myiza niyo twaremewe, niyo tugomba kubaho dukora. Umuntu wese witwikiriza ubuntu bw'Imana kugira ngo akomeze acumura ku Mana cyangwa se ahishire ibibi bye, ni ikimwaro, ni ishyano, kandi ntago bikwiye abizeye Kristo. Ndakwifuriza amahoro y'Imana rero. Gira umunsi mwiza. Menya ko twakijwe n'ubuntu bw'Imana kandi twaremewe gukora imirimo myiza. Byose twarabihawe, rero tubiryoherwe kandi tube muri ubwo buzima. Amahoro y'Imana bane namwe. Dukomeze mukurikirane. Niba utarakora subscribe kuri YouTube, ndagushishikariza gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza ukurikirane ibiganiro. Ufite ikibazo wakwandika muri comment ukakibaza, nagusubiza kuri comment cyangwa se nkazagusubiza mu kiganiro cy'ubutaha. Amahoro y'Imana abane nawe.